mu gushaka rero umugore mu by'ukuri umugore afite agaciro gakomeye cyane kandi afite ibyiza byinshi cyane. Ni nayo mpamvu mu nyigisho nyinshi dusanga mu idini y'Islam zigaragaza neza yuko umugore ari ishuri. Al-mar'a madrasa, ni ishuri rero buriya ribaho rigamije kwigisha ibyiza. Ishuri ribaho rigamije gutunganya abantu bazaryigamo bose. Abiga mu ishuri rero ry'umugore nabazakomoka ku mugore n'umugabo. Umugore rero yabaye mwiza n'ibindi byose biba byiza. Niyo mpamvu umugabo asabwa kumubanira neza kugira ngo rya shuri rishingire ku misingi myiza yo gutunganya umuryango, rishingire ku misingi myiza yo gutunganya societe, rishingire ku misingi myiza yo gutunganya igihugu, rishingire ku misingi myiza yo gutunganya isi Imana subhanahu wa ta'ala yaduhaye kugira ngo duturemo. Twongeye kubasuhuza. Iki ni Icyizere TV online. Abari impande zose z'igihugu, abari mu majyepfo n'amajyaruguru, abari burasirazuba n'uburengerazuba, mu mujyi wa Kigali mukomere cyane, amahoro y'Imana abane namwe. Abari hakurya y'amazi ya magari, abari inyuma y'igihugu, inshuti z'u Rwanda mwese aho muri hose muhahe muronke. Iki ni Icyizere TV. Inkunga yanyu ikomeye ni yayindi, ni subscribe, share and comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho tukimara kubitunganya. Tuba dufite abatumirwa batandukanye. Rero iyo ucikamwe n'umutumirwa wacu ubunyazwe zigahera. Uyu munsi rero dufite umutumirwa w'umushehe ugiye kutuganirira ku mibereho y'abashakanye. Akaba ari Sheikh Mukunzi Soud. Akaba ari nararibonye muri ibyo bintu. Hari inzira nyinshi cyangwa se inshingano nyinshi yanyuzemo zimwemerera kuba afite ubwo bunararibonye. Turakwakiriye rero Sheikh Mukunzi Soud muri studio Icyizere TV online, kandi muri Isanga. Tunabashimira kuba mwabashe kwitabira ubutumire bwacu. Mumeze neza? Turaho, murakoze cyane, Imana ibahe imigisha. Namwe. Ubwo rero twatangira tubakira tubaha n'umwanya kugira ngo wenda mutangire mwibwira abadukurikiye, munabasuhuza, munakomeza gahunda yanyu nta kibazo. Murakoze cyane kuri TV Icyizere online. Mbere ya byose turashima Allah subhanahu wa ta'ala, we udushoboje kuba tugeze kuri uyu munsi wa none w'igisibo. Ni nawe dushoboje kubonanira ahangaha muri studio ya Icyizere TV. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yakomeza kubana namwe muri gahunda nziza nk'izi murimo. Ngewe nitwa Sheikh Mukunzi Soud, nkaba nubatse, mfite umugore n'abana 5. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ko yakomeza kubashyiramo imigisha mu mirimo nkora isanzwe. Mu mibereho yanjye ndumubwiriza butumwa wabigize umwuga, dore ko mbimazemo imyaka myinshi cyane. Mu mirimo rero nakoze itandukanye, nabaye imamu w'akarere ka Gicumbi, mba imamu w'akarere ka Nyarugenge, umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, mba na perezida w'imibereho myiza mu muryango w'Abayisilamu mu rwego rw'igihugu, ndetse nanabaye ushinzwe ibiganiro by'idini kuri radio Voice of Africa 94.7. Nanone nabaye uhagarariye cyangwa ushinzwe umuyobozi w'imyifatire mu kigo cy'amashuri yisumbuye cya Kisilamu cyitwa CSK. Aho ni mu ncamake y'ibyo nagiye nkora. Ibindi nagiye nandika ibitabo by'idini bitandukanye, cyangwa se nkanasobanura ibindi. Mu byo nasobanuye harimo igitabo cy'ubusabe cyitwa Ingabo mu Islamu, ubusabe bukomoka muri Quran na Sunna. Mu bindi bitabo nagizemo uruhare rwo gusobanura harimo igitabo cyitwa Risalatul Islam, ubutumwa bwa Islam, kiri mu maboko y'abasomyi. Nanone hari ibindi bitabo bitandukanye nagiye ngiramo uruhare mu gusobanura. Harimo Quran ntagatifu iri mu rurimi rw'Ikinyarwanda,
ubu ngubu iri mu icapiro inshya ya ikosoye mu bisobanuro ko Qur'an ubwayo no umwimerere, ariko hari igihe abantu bacikwa mu bisobanuro bakaba bakwibeshya cyangwa se n'imashini ikaba yakwibeshya. Twayisubiyemo rero tuyicaraho imyaka myinshi cyane igera kuri 6, ariko ubu ngubu yararangiye twarayinogeje, ubu ikaba iri mu capiro, mu gihe gitoya iraba igeze mu maboko y'abasomyi. Ndumva mu ncamake iyo ni imwe mu mirimo yagiye indanga, nsaba Allah yuko ibyo twakoze byose n'ibyo dukomeza gukora yabishyiramo imigisha, bikazaba impamvu yo gutunganirwa ku isi n'ejo ku munsi w'imperuka. Aho rero hari mu ncamake y'ubuzima bwanjye. Murakoze cyane. Ubwo ndumva wenda mwakomeza, ndumva mwaraciye muri mu bintu byinshi bibaha ubunararibonye ku bijyanye n'abashakanye. Tubona ingo zisenyuka shekhe, tubona aho zirara zishya, uraza kutugereza umuti ku ndwara, uratubwira impigi n'akayihatse kugira ngo akari kabyimbye kameneke kabashe kuma ntikazongere kugaruka ukundi. Uhawe ikaze rero, nuko urisanga mwakomeza rwose mukatugezaho izabadi mwatuzaniye. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi qala fi muhkami tanzilihi ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن ذلك لآيات لقوم يتفكرون. سورة الروم umurongo wa 21. ويقول صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة بأربع عن بجمالها وبمالها وبنسبها وبدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، baje gushima Allah subhanahu wa ta'ala, we muremyi ibiremwa byose, Allah we nyirimpuhwe nyirimbabazi, Allah we waremye abantu abakomoye ku mugore n'umugabo. Allah we wavuze mu gitabo cye gitagatifu agira ati no mu bimenyetso bye nuko yabaremye nuko yabaremeye abagore ababakomoyemo kugira ngo mubagireho ituze, ndetse Allah subhanahu wa ta'ala ashyira hagati yanyu, hagati y'abagabo n'abagore, urukundo no kugirana impuhwe. Ibyo byose ni ibimenyetso bigaragaza ukubaho kw'Imana, bigaragaza imbaraga z'Imana, bigaragaza impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ku bantu, liqawmin yatafakkarun, ariko abo bibera isomo niba abantu batekereza. Uyu ni umurongo ugaragara muri surati Rum, ni umurongo wayo wa 21. Ndahamya nemeza yuko ari nta yindi Mana ibaho ikwiye gusengwa mu kuretse Imana imwe rukumbi Allah, kandi nkanahamya ko Muhammad mwene Abdullah ari intumwa y'Imana akaba n'umusozo w'intumwa n'abahanuzi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam intumwa y'Imana yasoreje izindi ntumwa n'abahanuzi. Muri hadithi tumaze gusoma yaravuze iti tunkahul mar'a bi arba'i, ngo umugore arongorwa hashingiye ku bintu 4. Icyambere bijamaliha, ubwiza bwe umuranga, bimaliha, umutungo afite, binasabiha, umuryango we akomokamo, wabidiniha, icyakane no kudiniye cyangwa se umuco we. Idini no umuco. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam igasoza iyi hadithi cyangwa se iyi mvugo yayo ntagatifu igira iti fadfar bidhati din tarbat yadak, ngo uzatoranye unahitemo mu gushyingiranwa na wa muntu ufite idini, bizaguha kunezerwa no gutuza mu mibereho yawe ya buri munsi. Aha rero birumvikana neza yuko Allah subhanahu wa ta'ala nyuma yo kuturema adukomoye ku mugore n'umugabo, yashakaga kugira ngo urukundo n'impuhwe bisakare mu bantu, ingo ntizisenyuke,
bya hato na hato. Niyo mpamvu kuri umunsi wa none twateguye ikiganiro gishingira cyane kuri izo nyigisho, kuri ayo magambo matagatifu tubanje gusoma, aricyo hayatu zawjiya, ubuzima n'imibereho by'abashakanye uko bikwiye kuba bimeze. Aha twabonye yuko Imana itangira kurema yabanje kurema umugabo. Nyuma yo kurema umugabo ari we Adamu, imubumbye imukomoye mu gitaka, yabonye ko mu bushishozi bwayo umugabo atazabaho wenyine, ukororoka kw'abantu kutazashoboka, isi itazagwiramo abantu hatabayeho umufasha w'umugabo uzamufasha kugira ngo ibyo byose bigerweho, uzamufasha kugira ngo isi ikwira abantu, uzamufasha kugira ngo abantu babashe kuba babaho batandukanye ariko bafatanya mu bikorwa bitandukanye bibateza imbere, mu bugira neza, mu rukundo no mu gushishikariza ibyiza hirya no hino aho bazaba bakomoka. Ni nayo mpamvu dusanga umuryango ari inkingi ya mwamba ishingirwaho mu gukora abantu, sosiyete y'abantu. Ntabwo bishobora kubaho hatabayeho ugushyingiranwa hagati y'abantu. Ugushyingiranwa rero cyangwa se umuryango ni nawo nanone wubakirwaho mu gushakana kw'abashakanye. Ntabwo abantu bashakana hatagamijwe umuryango. Iyo abantu bashatse ubushaka kugira ngo ugire umuryango, ushaka kugira ngo ugwize umuryango, wororoke, ugire amashami agushibukaho mu buzima bwawe, n'igihe wazaba utakiriho hazabe hakiri irya zina ryawe ryasigaye rikomoka kuri ba bandi wabyaye bishingiye kuri kwa gushakana. Ugushakana nanone twabonye neza yuko ariko kugize isi, ni nako guha umutima gutuza, ni nabwo ubuzima cyangwa se buryohe bw'umunezero w'ubuzima bwo kuri iyi si. Iyo umuntu ashatse mu by'ukuri uba winjiye mu munezero w'ubuzima bw'isi. Aya nyinshi za Qur'an ntagatifu zirabishimangira, hadithi zirabishimangira, aho intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam iti ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah. Ngo isi ni umunezero, isi yose urebye ni umunezero, ariko umunezero mwiza urenze iyindi yose mu minezero yo ku isi ni uko waba ufite uwo mwashakanye utunganye, uwo mwashakanye urangwa na rya dini, urangwa no kubaha amategeko y'Imana, urangwa n'ibyiza, urangwa n'ubugwaneza. Ahangaha iyo ufite umugore mwiza washatse neza, birumvikana ko isi ikubera umutako, isi ikubera umunezero, isi ikubera byose. Aha bishimangirwa n'imvugo nyinshi z'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanone gushakana nanone nuko ari byo bitunganya imibereho myiza y'abantu hano kuri iyi si, ubuzima bukaba bwagenda neza. Nanone gushaka yatahaqqaqu al-afaf wal ihsan. Gushaka nanone bifasha kugira ngo hagerweho ukwifata n'ubunyangamugayo hagati y'abantu. Nuvuga ko iyo washatse biba biguhaye imbaraga zo kugira ngo wifate, biguhaye uburyo bwo kuba warangwa nanone n'ubunyangamugayo mu mibereho yawe ya buri munsi, nturarikire abatakwemerewe mu bantu. Ahangaha rero bisobanutse neza yuko ugushaka biba umuti ukomeye cyane kuwabishyizeho umugambi mwiza agamije gushaka kugira ngo yirinde kuba yagwa mu cyaha cy'ubusambanyi, abe yarangwa no byiza by'ubugwaneza cyangwa se ubunyangamugayo mu mibereho ya buri munsi. Ugushaka nanone yajma'u Allahu binnika al-arham al-mutaba'ida wal-ansab al-mutafarriqa. Ugushaka nanone nkuko tubibona mu byiza byabyo nuko Imana yabishyizeho kugira ngo ihuze abakomoka kuri babandi bashakanye, cyane cyane bagiye batandukanye, bari mu bice bitandukanye cyangwa se bari mu byiciro bigiye bitandukanye. Ahangaha birumvikana ko ari ihuriro ry'ibyiza igihe cyose abantu bashatse bafite umugambi mwiza wo gutunganya umuryango uba mwiza ndetse ugahura, ukunganirana, ugafatanya, ukagirana inama. Allah subhanahu wa ta'ala
wa'ada Allah fihi bil ghina was-si'atu fi rizqi. Imana subhanahu wa ta'ala mu gushaka yasezeranyije neza abantu bazashakana yuko Allah azabagurira imitungo ndetse akabaha riziki nyinshi ndetse akabaha n'ubuzima bwiza hano muri ubuzima bwa hano kuri iyi si, ubukungu bukabageraho. Aho yagize mu magambo y'amatagatifu dusanga muri surati Nur umurongo wayo wa 32 aho yagize ati in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Niba mushatse ari abakene mukabashaka ari abakene mugashaka namwe muri abakene, Allah subhanahu wa ta'ala azabaha gukira, azabaha gutunganirwa, azabaha ibyiza mu ngabireze afite. Ingabire za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyinshi rero, no mu rushako dusangamo ingabire za Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gushaka rero birumvikana ko harimo inyungu nyinshi kandi zafasha abantu bose bashatse bagamije gutunganya umuryango. Wal matlubu fi nikah, nanone igisabwa mu gushaka huwa husnul niyya, no kugira umugambi mwiza, bi husnul muashara, mu kubanira neza hagati y'abashakanye. Abashakanye bakwiye kubanirana neza, ni nawo umugambi ushingirwaho mu gushaka. Ni nacyo Imana subhanahu wa ta'ala yigisha abantu ibijyanye n'urushako yashingiyeho ibategeka ko ari wo musingi ukomeye bakwiye guheraho bubaka rwa rugo rwabo, bubaka wa muryango wabo, bubaka ya societe bashaka kugira ngo bashinge cyangwa se batangize. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an hagatifu aragira ati wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khayran katira. Surati Nisa, isura yitiriwe abagore, umurongo wayo wa 19. Aha ikigaragaza hano agaciro Islam cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala yahaye abagore nuko yabahaye isura yitiriwe abagore, yabitiriwe muri Qur'ani ntagatifu. Aka ni agaciro gahambaye. Aba bavuga ko imyumvire igaragaza yuko Islam itaha umugore agaciro ni imyumvire yo hasi cyane, ni imyumvire yo kuba batazi neza inyigisho z'Ubuislamu. Inyigisho z'Ubuislamu ziha agaciro n'icyubahiro umugore kurenza uko bo babyumva. Aha rero iyi Qur'an hagatifu tubona igizwe n'amasura 118, dusangamo isura yose ivugira ku muryango yitiriwe umugore. Niho tuzasanga umugore uburenganzira bwe burambuye mu mibanire, mu gutunga. Umugore agomba gutunga, agomba gushakisha, agomba kubaho, agomba kubahwa mu buryo bwose bushoboka. Iyi ni surati An-Nisa, niyo dusanzemo uyu murongo utwereka uko Imana subhanahu wa ta'ala yavuze igaragaza umugambi nshingirwaho wo gushaka, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Kandi yemwe bagabo, Imana uyu murongo yabwiraga abagabo, ibabwira ngo kandi mujye mubanira neza abagore banyu, mujye mubanira neza abagore banyu. Uyu ni umusingi ukomeye cyane mu kubaka umuryango mwiza, umuryango usobanutse, umuryango ushimishije. Aho Imana subhanahu wa ta'ala ikomeza igira iti fa in karihtumuhunna, nimuramuka mubanze cyangwa hari icyo mubanzeho, fa asa an takrahu shay'an, hari ubwo wakwanga ikintu, wa yaj'al Allah fihi khayran kathira, kandi Allah subhanahu wa ta'ala yagishyizemo ibyiza byinshi. Mu gushaka rero umugore, mu by'ukuri umugore afite agaciro gakomeye cyane kandi afite ibyiza byinshi cyane. Ni naho mpamvu mu nyigisho nyinshi dusanga mu idini Islam igaragaza neza yuko umugore ari ishuri. Al-mar'a madrasa, ni ishuri. Ishuri rero buriya ribaho rigamije kwigisha ibyiza. Ishuri ribaho rigamije gutunganya abantu bazaryigamo bose. Abiga mu ishuri rero ry'umugore nabazakomoka ku mugore n'umugabo. Umugore rero yabaye mwiza n'ibindi byose biba byiza. Niyo mpamvu umugabo asabwa kumubanira neza kugira ngo rya shuri rishingire ku misingi myiza yo gutunganya umuryango, rishingire ku misingi myiza yo gutunganya societe, rishingire ku misingi myiza yo gutunganya igihugu, rishingire ku misingi myiza yo gutunganya isi Imana subhanahu wa ta'ala yaduhaye kugira ngo duturemo. Wa fil usra itabun wa mawadda, nanone mu muryango nkuko tubivuze ushingira mu kubanirana neza cyane cyane bisabwa umugabo, ariko nanone bisabwa umugabo ni nabyo bisabwa umugore. Umugore nawe akwiye kubanira neza umugabo we. Igihe cyose
ubibye imbuto nziza ukwiye nawe kugerwaho n'imbuto nziza, ukwiye kugerwaho n'imbuto nziza ugasarura ibyiza. Aha rero umuryango nanone habamo kujya inama cyangwa se gucyaha, hakabamo nanone n'urukundo. Gucyaha mu muryango bigomba kujyana n'urukundo. Iyo ubonye ikintu kibi mu muryango ugomba kugikosora neza, utanga inyigisho neza. Imana subhanahu wa ta'ala mu byiciro iduha mu gukosoramo mu muryango iratubwira ati fa'idhuhunna nicyo Imana subhanahu wa ta'ala yatangiriyeho ibwira abantu uburyo bakwiye gukosora ibintu mu rugo, ntabwo ari intonganya. Mu gukosora neza n'inyigisho nziza kandi zishimishije ndetse zitunganye zifite umugambi wo kugira ngo hahinduke uwakosheje cyangwa se utitwaye neza mu byo uwamubonye yabonye ko bigayitse kuri we, akwiye kubyitwaramo neza kugira ngo akosore wa muryango. Ariko nanone mu kumukosora bishingiye kuri rwa rukundo Imana subhanahu wa ta'ala yashingiyeho muri wa murongo twatangiriyeho dusoma, igaragaza neza yuko mu bimenyetso biranga ruko yabaremyemo abagore, ibabakomoyemo, ibaremera kugira ngo mubane nabo mwituze no mu rukundo mu mibereho muzabamo yose. Gukosora rero bigomba nanone gushingira ku rukundo nk'uko tubibonye hano. Mu gushaka nanone harimo kurakara, hakabamo no kwishima. Iyo urakaye ugomba kurakara neza, ukagira imipaka y'uburakari, nturakare ku buryo budakosora cyangwa se uburakari bushobora kuba bwakwangiza, ahubwo ujye urakara ugamije kwereka uwakurakaje yuko koko wahindutse kubera ibikorwa byamuranze. Ariko nanone harimo no kuba wifuza kugira ngo wishime, umwishimire, umwereke yuko nubwo yakosheje ari umuntu, hari ubwo Allah subhanahu wa ta'ala yashyiramo baraka akaba yakusoka mu byo yari yakurakajemo. Birumvikana rero mu gushaka hagomba kubamo izo mpande zombi, gukosora, urukundo, hakabamo nanone kurakara, harimo kwishima. Uburakari buherekejwe no kwishima no gushimisha uwo warakariye. Ibi ngibi ntago bivamo bya bindi byo gukubitana ibimamiro cyangwa se imyuko cyangwa gukubitana imbabura cyangwa se kumenanaho amazi. Ibyo byose bijya kure ya cya gikorwa cyo gushaka, bijya kure ya cya gikorwa kigamije gukosora. Aha nanone turakomeza twumva neza inyigisho z'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam zigaragaza yuko mu gushaka harimo nanone kuzamura umugabo no kuzamura umugore mu mico, no nanone gusukura ubwonko bwabo. Gushaka harimo kugirana impuhwe, kubabarirana mu makosa runaka, hamwe nanone no kwirengagiza ku tuntu dutoya tudafatika cyangwa tutari b'impamvu yo kuba abantu batana. Harimo rero koroherana muri uko gushakana kugira ngo umuryango wifuzwa ubashe kugerwaho no kubakika mu buryo bwiza nk'uko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabyigishije. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ngo muri hadithi nziza dusanga mu gitabo cya Bukhari na Muslim, istawsu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istawsu bin nisa'i khaira, mujye mutanga murage mwiza ku bagore. Ngo mujye mukorera neza abagore, mujye mugira neza abagore, mujye mubabanira neza abagore. Aha intumwa Muhammad sallallahu yakunda kubwira abagabo cyane, kuko abagabo nibo musingi w'umuryango burya, niwe musingi w'umuryango nk'uko Qur'an ntagatifu ibigaragaza, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, abagabo nibo bahagararizi b'abagore. Wa mugabo rero we musingi w'umuryango cyangwa se we nkingi ya mwamba y'urugo y'urushako, arasabwa kugira ngo ajye abanira neza umugore yashatse, amukorere neza mu buryo bwose. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuga ngo fa innahunna khuliqna min dhil, kubera ko abagore baremwe mu rubavu. Uko mubizi urubavu ntabwo rugororotse, urubavu rusa nkaho ruwihinnye, nta rubavu rubaho rugororotse mu bantu bose Imana yaremye bafite imbavu. No kuvuga ko rero intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ko umugore yavuye mu rubavu rw'umugore. No mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo uru ni urubavu rwanjye. No muri Bibiliya ngira ngo bigaragaramo aho hagaragara gutaka umugore mu byiza bimuranga yuko ari akabavu kumurura rw'umugabo. Aha rero birumvikana neza yuko umuntu umwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ngo yaremwe mu rubavu, akomoye mu rubavu rw'umugore, kandi bizwi neza ko ngo urubavu ruba rugoramye. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuga ngo
in dhahabta tuqimuhu kasarta nushawira ngo ugorora urubavu ushyizemo imbaraga rwose wamariyemo n'umujinya mwinshi uraruvuna n'uruvuna umubiri wawe uragirwaho ingaruka kandi urawurengereye iteko ry'Imana rivuga yuko tugomba kurinda ubuzima bwacu tukarinda n'ubuzima bw'abandi wala tulqu bi aydikum ila tahluka muramenye nimuzirohe mu byabagiraho ingaruka ku buzima ari mwe mubigizemo uruhare. Surat al-Baqara umurongo w'195 aha na amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala agaragaza yuko umuntu akwiye kwitwara. Rinda ubuzima bwawe urinde n'ubwa mugenzi wawe. Nushaka gukosora neza umugore wishaka gukosorana umujinya n'imbaraga nyinshi ahubwo jyana gahoro kimwe nuko nawe utari miseke igoroye mu rugo rwawe. Gerageza umugore nawe agomba kugukosora cyangwa se kukugira inama nawe akabikora mu nzira nziza nkuko intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama yabivuze. Intumwa Muhammad sallallahu iravuga ngo nukomeza nawe kureka gutyo uzakomeza kumwimerere warwo rwa rubavu rugoramye ariko rushobora kuba rutunganye rufite n'icyo rukumariye mu buzima bwawe. Intumwa Muhammad igasoza iyi hadith ivuga iti fastawsu bin nisa khaira mujye muhozaho kuba kugira neza kubanira neza abagore banyu. Ibi rero nivugo zinwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam zigaragaza yuko umugore akwiye kubanirwa neza nanone umugabo nawe akabanirwa neza urugo rukubakika rushingiye ku mibanire myiza yaba rushinze aribo umugore n'umugabo. Iyo hadith twavuze yuko tuyisanga mu gitabo cya Bukhari na Muslim kabari hadithi y'imamo yaturutse ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hari imvugo rero ikunda kuvugwa kandi isobanutse neza waman karuma asluhu lana qalbuhu. Abamenyi bo mu mboreza mu bantu bakomeje kuvuga bati ngo n'umuntu uzubaha inkomoko ye umutima we uzamufasha koroha uzoroha. Kubaha inkomoko yawe bizaguha koroha bizaha umutima wawe koroha uzasobanukirwa neza agaciro kuwo wakomotseho ari we mugore n'umugabo ngo uzafata neza inkomoko ye. Inkomoko y'umuntu mu by'ukuri ni ku mugore no ku mugabo. Umugabo amena amazi y'intanga amuturutsemo mu mugore umugore akayabika ubwo Imana subhanahu wa ta'ala yanyuza mu byiciro bitandukanye wenda bizagarukwaho mu bindi biganiro bizaza kugeza umuntu abaye umuntu Imana iba iri kubikorera mu nda y'ababyeyi y'umugore aho umuntu aremekwa akarinda avuka amara amezi 9 muri iriya nda hanyuma akavuka. Iyo wubatse rero iyo wubashye iriya nkomoko yawe wowe ukumva ko mu mibereho yawe utazasuzugura igitsina gore utazasuzugura umugore wawe utazasuzugura nyoko wakubyaye lana qalbuhu bizaguhagora umutima wawe worohewe no kumva ibyiza no gutunganya ibyiza no kugenza gahunda neza. Ivugo rero abantu bakwiye kwishingiraho nanone bagaragaza agaciro Imana subhanahu wa ta'ala yahaye urushako yubahishijemo umugore. Tugomba kubona neza nanone turabwira cyane abagabo ariko nanone ibibwirwa abagabo ni nabyo bibwirwa abagore wazawuja tukahiya hamila tawladaka. Ugomba kuzirikana yuko umugore wawe ariwe wabyaye ariwe watwise abana bawe niwe wabatwise ni nawe wabahetse ni nawe wabonkeje. Zirikana icyo kintu iteka ryose wumve ko ukwiye kumwubaha no kugira ngo ushinge urugo rurambye wihora ujarajara mu kubuza amahoro umugore wihora ujarajara ushaka guhohotera umugore wawe. Gerageza wumve ko umugore mu nshingano cyangwa se mu byamuranze cyangwa mu byamuzanye harimo no kuba yaragutwitiye abana bawe akabonsa akabaheka akabamesera akabakurira byinshi byiza mu by'ukuri umuntu adashobora kuba yabarura cyangwa se ngo wandike ibyo umugore yakoreye akorera umwana we ngo ube waheza ngo urabirangije ntabwo ushobora kubirangiza. Wara'iyatun amwalik ujye uzirikana neza ko umugore akurindira umutungo wawe. Iyo washatse neza uranakira yakun fuqara yughnimu Allah min fadli. Ni urongoye ushingiye ku mugore wawe umukene kubera ya neza yakuranze ku mugore wawe kubera kwa kumufata neza Allah subhanahu wa ta'ala imigisha ayibashiramo imitungo ikaboneka wa mugore akaba ari we uyirinda. Murabizi neza ko mu Kinyarwanda bavuga ngo ukurusha urugo akurusha umugore cyangwa se ukurusha umugore akurusha urugo.
birumvikana rero ko umugore mwiza ari na wa wundi urinda wa mutungo w'umugabo we. Umugore rero ujye utekereza neza yuko ari nawe ukurindiye umutungo Imana subhanahu wa ta'ala yaguhaye. Wa hafizatu asrarak, nanone umugore ni nawe urinze amabanga yawe. Hari ibyo uba wihariye wowe mu rugo rwawe, nta wundi ugomba kubimenya atari umugore wawe, niwe wenyine ukurindiye y'amabanga. Zirikana icyo kintu. Wowe mugabo ushaka kugira ngo uhohotere umugore, uzirikana yuko umugore ari nawe ukugize mu buzima bwawe bwa buri munsi, ni nawe ukubikiye amabanga, ni nawe ukubikiye umutungo, ni nawe ugufatira umwanya munini cyane mu kukurerera b'abana bawe. Ibyo bintu ujye ubizirikana iteka ryose. Ihfadu janah maha, gerageza utuze, umubanire neza, umworohere, umusubize ibyiza nk'ibyo nawe agukorera, ukore uko ushoboye kose umushimisha. Wa adhhir albashashat laha, gerageza wowe mugabo nimba ushaka kugira urugo rwiza, urugo rutuje, gerageza ujye uhora umwereka ukumwenyura, ujye umumwenyurira imbere ye. Ndetse mu kumwenyurira umugore wawe, intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam iti tabassumuka fi waji akhika sadaqa, kuba wamwenyurira uburanga bwawe bukagaragara neza, bufite urumuri imbere ya mugenzi wawe, imbere y'umugore wawe, imbere y'umuvandimwe wawe, Allah subhanahu wa ta'ala abikwandikiramo sadaqa, abikwandikiramo nk'umuntu watanze ituro. Aha birumvikana agaciro k'urushako nuko umuntu akwiye kwitwara mu gihe ashaka urugo rwiza kandi rurambye. Nanone gerageza fal ibtisamati tuhi nufus, zirikana neza yuko kumwenyura no guseka mu rugo rwawe, gusekera abawe, gusekera umugore wawe biha imibereho umutima wawe. Watamhu dhaghain wasudur, nanone mu kumwenyurira umugore wawe, mu kumusekera, mu kumwereka umutima ukeye, nanone bihanagura burundu zanzika n'inabi ibiri mu mitima y'abantu. Hari inabi ishobora kuza mu mutima w'umuntu atarayigaragaza, ariko igihe umugaragarije uburanga bukeye, ukamwereka ukumwenyura, ukamwereka kumwishimira, ya nabi irahanagurika mu mutima w'umuntu. Ibi byose ni bigaragaza imibanire myiza ikwiye kuranga abantu kugira ngo babashe kubaho batekanye. Nanone wathana ala zawjat fil malbas wal ma'kal wazina jadhibul mawaddati wal ulfa baina zawjayn, nanone guhora utaka umugore wawe, ukamugaragaza yuko ari mwiza, ukamugaragaza yuko yambara neza akaberwa, ukamugaragaza yuko ateka ibiryo biryoshye kurenza ibindi, ukamugaragariza yuko mu kwitaka ko yitaka neza kandi akagaragara neza. Ibyo byose nabyo biri mu bintu bikurura urukundo hagati y'abashaka, bigatuma ya mibereho yaguka kandi ikaba myiza. Aha rero birumvikana neza ko wa muntu ushaka kugira ngo urugo rutungane agomba no gutaka umugore wiwe. Nyamuneka wisebye umugore wawe, wimuvuga nabi, wimubuza amahoro. Gerageza kumva ko niba ushaka ituze nawe mugenzi wawe ararishaka. Inwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarabitwigishije, ahibbu li akhika ma tuhibbu li nafsika, kundira mugenzi wawe ibyo nawe wifuriza roho yawe. Ushimishwa no kubona umuntu agutaka, taka umugore wawe mu bintu byose, mu migendero uvuga utugenda neza, ariko kuki umuntu ashobora kurenga akabibwira undi atarabibwira umugore wiwe. Ibyo rwose no kurengera ni amakosa adakwiye kwihanganirwa hagati y'abashakanye. Ntabwo ari byiza, itoze guhora ubwira umugore wawe umutaka. Kimwe rero nk'uko umugore akwiye gutakwa n'umugabo we, nawe mugore gerageza utaka umugabo wawe, umwereke yuko ameze neza, ari umugabo baruta, nk'uko bijya bivugwa mu ndimi z'ikinyarwanda. Abagore kera batakaga abagabo babo, barabatakaga bakabita batware, bigaragaza yuko umugabo nawe akeneye gutakwa nk'uko umugore nawe atakwa kandi muri byose. Ibi byose rero ni ibikurura urukundo bigatuma rwa rugo ruramba, za ntunganya zikavamo kwa gushyamirana kwa hato na hato kukarangira. Wali hadiyatu bayna zawjayn miftah alqulub tunbi'u an mahabbati was-surur. Nanone ikindi gifasha urugo gutuza no kugerageza guhana impano hagati y'abashakanye. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabyigishije kenshi kandi kuko bifite inyungu mu bashakanye. Intumwa Muhammad iravuga iti tahadu tahabu,
mujye muhana impano bizatuma murushaho gukundana. Guhana impano kwa hato na hato kw'abashakanye biri mu bintu bituma urugo ruramba, ruhorana ibyishimo n'umunezero, bigatuma n'abandi babakomokaho basanga imbuto nziza ihagaze aho ngaho, bakayisaruraho nabo bakazayisakaza mu bandi, nabo bazashaka nabo bikabaho gutyo, kuko bafite ishuri ryiza bizeho rero rishingiye kuri wa mugore na wa mugabo babane neza, bahana za mpano zigamije kongera urukundo. Iyo uhaye umuntu mu by'ukuri arishimye. Rero umugore icyo umugabo yabona yaguha, nyamuneka reka kukigaya. Ntago biri mu bintu by'umuco mwiza kuba wagaye ikintu umugabo yakuye ahantu akuzaniye. Kabone nubwo yakuzanira bombo avuga ati iyi ni kado nkuzaniye, iyo umugore yakiraniye ubwuzu, uyakirane neza, uyishimire, umushimire, umugaragaze yuko koko yakoze igikorwa kigushimishije kandi kinyuze. Ibyo nizo bizatuma rwa rugo rwawe rutuza, bizatuma rwa rugo rwawe ruramba, bizatuma rwa rugo rwawe ruba icyitegererezo kandi rugendwemo n'abamarayika b'Uwiteka babuzanamo imigisha iteka ryose ihoraho. Aha rero birumvikana ko no guhana impano biri mu bintu bifungura imitima y'abantu ndetse bikabiba urukundo n'umunezero mu rugo rw'abahanye impano iteka ryose bagora bishimiranye. Watabassutu ma'ahu wa nabdhul ghumut wal kibriya min siyamil hayati sa'ida. No kugerageza nanone kuba hagati y'imibereho y'umugabo n'umugore, ukaba hagati nturengere, ukagerageza gushyira mu gaciro, ugakora ibishimisha iteka ryose, ugakuramo ibitumvikana mukabikuraho, ugakuraho ubwibone no kwiremereza mu rugo rwawe umugabo cyangwa wowe mugore, ukirinda ibintu byo kwiremereza. Ibyo biri nanone mu bituma umuntu abaho mu buzima bwiza, mu buzima bushimishije, kuko ni kimwe mu bintu biranga imibereho myiza, imibereho yuje umunezero. Yaqul Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar umwe mu basahaba b'intumwa Muhammad, abasangira ngendo babanye n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagakwirakwiza imico myiza bakomoye ku ntumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaratubwiye ati yanbaghi lirajul, ngo ni ngomba ko umugabo, birakwiye ko umugabo ayakuna fi ahli kasabi, ko akwiye kuba mu biwe nk'umwana mutoya, ay fil insi, mu bumuntu, wasuhula no mu kwiyoroshya. Fa in kana fil qawm kana rajula, iyo ari mu bantu uwo muntu witwara gutyo mu rugo rwiwe aba ari umugabo wuzuye. Umugabo rero birumvikana ko kwiyoroshya mu rugo rwawe, kurangwa n'ubumuntu, ni kimwe mu bintu usaba kugira ngo uzagire urugo rwiza, urugo rurambye, urugo rwituze, urugo rubyara abana beza. wakun zawjan mustaqiman, ujye ugerageza wowe mugabo kuba umugabo utunganye fi hayatika, mu buzima bwawe, takun hiya aidan biidhnillahi aqwa. Uzasanga nanone wa mugore wabaniye neza, watunganiye, nawe atunganya ahubwo kurenzaho. Buri abagore bagira impuhwe nyinshi cyane, abagore bahinduka vuba, abagore ingorane zabo ni nke cyane kurusha iz'abagabo. Wowe mugabo rero uramutse utunganiye umugore wawe, ukamubanira neza, ukamworohera, ukamukunda, ukamukundwakaza, uzasanga umutima w'umugore woroshye cyane mu kwakira ibyiza umukorera, bitume noneho atungana ahubwo kurushaho, aguha icyizere ndetse anaguhagararira neza muri rwa rugo wamuzanyemo. Warata mudanna aynayka ila ma la yahillu laka, yewe mugabo zirikana rero yuko hari ibintu ukwiye kwirinda mu buzima bwawe kugira ngo ugire umugore utuje, ugire urugo rutekanye. Zirikana wirinde kureba ibitashimishije, ibizira, irinde kureba ibizira. Wijyana amaso yawe kureba abagore b'abandi cyane, cyangwa utaka abagore b'abandi imbere y'umugore wawe. Ibyo bintu byirinde. Taka umugore wawe, reba umugore wawe, uba ari ushyira imbere muri byose, bizatuma umugore wawe ahora atuje, atekanye, nawe bigoye gutekana mu rugo rwawe, bigoye gutekana muri wa muryango wifuje kugira ngo wubake. Falmaasiyati shu'mu ala baiti zawjiyya, nanone birumvikana yuko amakosa ni kimwe mu bintu twakwita bizana imyuka mibi cyangwa se ibintu bibi mu rugo no mu buzima bw'abashakanye. Kurangwa n'ibyaha, umugabo urangwa n'ibyaha, umugore urangwa n'ibyaha, ibyo bintu bizana imibanire mibi, bikazana imyuka mibi
hagati y'abashakanye bigatuma urugo rutagenda neza, kandi inkomoko y'urugo twabonye ko ari ukubana neza hagati ya bombi. Bagomba kwirinda rero ibyaha, yaba ari umugabo irinda ibyaha, yaba nawe mugore irinda ibyaha, gukosereza Imana kuko byirukana abamarayika mu rugo rwanyu bikazanamo shayitani rero kabashyiramo urwango n'inzangano no gushyamirana hagati yanyu, kuko mwamuhaye umwanya mwitabira ibyo abahamagarira byo kugomera Allah subhanahu wa ta'ala, bigasenya rwa rugo rwifuzwa yuko rwaba urugo rwiza. Wakoleza ujatika kama tuhibbu an takuna hiya laka fi mayadini hayati. Mu nyigisho none biravuga inyigisho za Islam zikomeza zigaragaza yuko ukwiye wewe mugabo kubera umugore wawe nkuko nawe wifuza ko yakubera mu buzima bwa hano kuri isi, mu ngeri zose zitandukanye z'ubuzima ubamo hano kuri isi. Gerageza ubere umugore wawe nkuko nawe wifuza yuko yakubera. Girira umugore wawe nkuko wifuza yuko nawe yakugirira. Mwenyurira umugore wawe nkuko nawe wifuza yuko yakumwenyurira. Ishimira umugore wawe nkuko nawe wifuza yuko yakwishimira. Ubwo ni imibereho myiza ikwiye gushingirwaho n'ushaka kugira urugo rurambye, urugo rwituze, urugo ruzira intonganya izarizo zose. Fa innaha tuhibbu minka kama tuhibbu minha. Ibyo wifuza yuko we yagukorera umugore wawe, nawe niko nawe yifuza yuko nawe wabimukorera. Ibyo byose rero umubereho y'abashakanye birumvikana ko igomba kuba ari magirirane. يقول ابن عباس رضي الله عنهما umwe basangiranye n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam witwa Abdullah ibn Abbas, Imana imwishimiriwe na se bose barabasangiranye n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaragize ati inni uhibbu an tarina an atazayyan lil mar'at kama uhibbu an tatazayyanu li. Ibn Abbas Abdullah ibn Abbas aravuga ati mu by'ukuri nge nkunda ku mugore wanjye kuba namwitakira bikanshimisha cyane nkuko nanjye shimishwa no kuba yanyitakira. Nawe mugabo nimba ushaka kugira ngo umugore wawe ukunde akwishimire, mwitakire, wambara imyenda myiza ibereye. Murabiza abagabo benshi buriya ntabwo tuzi naho imyenda iba. Umugore niwe uzi ikikubera nawe ari nacyo kimwishimishije. Naguhitira mu mwenda nyamuneka wibusubizayo, ahubwo wakire kuko niwo yumva ko nuwambara ubu mwitakiye anezerewe, ahubona kumva arishimye, yumva yuko nuserukana mu bantu nta gisebo ari buze kugira, cyane cyane yuko iyo witakiye umugore nawe yishima nkuko nawe wifuza yuko yakwitakira. Ibyo rero ni kimwe mu bintu bifasha umuntu kugira urugo rwiza. Ibn Abbas radiyallahu anhu yatwigishije, kandi abasahaba intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatubwiye yuko ari nk'inyenyeri zitumurikira. Asuhabi kanujum, Imam Muhammad yaravuze ngo abasangira ngendo banjye ni nk'inyenyeri zimurika. Ayuma iqtadaitum ihtadaitum, ngo uwo mwakurikira mu migenzo ya muranze ihtadaitum, nawo muzaba mwayobotse. Izo ni inyigisho nziza zirikana agaciro k'abaswahaba, zirikana imibereho y'abaranze mu ngo zabo, bari bagamije kubaka ingo zirambye, ingo zituje, ingo zitekanye, ingo zizashibukamo ya mashami, akareba imyifatire y'abaranze nawe ya mashami agashibukana ya mico yakuye muri rwa rugo rw'ababyeyi bayibarutse muri ubuzima bwa hano kuri isi. Ahsin ayyuha zawj ila zawjatika, yewe mugabo gerageza ubanire neza unatunganire umugore wawe binafaqa, umuha iposho rihari muhagije, umuha kuko biri no mu nshingano. Umushingano z'umugabo harimo kugaburira umugore. Gerageza umuhe iposho, umuhe igaburo, umushakire bijyanye n'ubushobozi bwawe. Allah subhanahu wa ta'ala ni itegeko yaduhaye. Gerageza umushakira hatura heza. Allah subhanahu wa ta'ala bati askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum, abagore mu batuze aho namwe mutuye. Gerageza ubane nawe mu cyumba. Abantu bari kubana nabi, ugasanga umugore afite icyumba cye n'umugabo afite icye, ugasanga umugabo arara muri salo cyangwa umugore arara muri salo undi arara mu cyumba kubera amakimbirane. Imana subhanahu wa ta'ala igaragaza muri umurongo yuko umugabo akwiye guturana n'umugore, akabana aho bagomba kuba hose. Umugabo ari abariho umugore abari, aho umugore ari ariho umugabo agomba kuba ari, icyumba arimo abari cyo umugabo arimo. Iyo ni imibereho ishingirwaho kugira ngo ugire urugo rutekanye, urugo rutuje, urugo ruzira amakimbirane.
rero banira umugore wawe neza umuha amafunguro kandi mu buryo bwiza wala tabkhala alayhi uramenye irinde ubugugu ku mugore wawe numugira ubugugu abandi bazaza bamuhe niba muha uzasanga utangiye guhangayika kugira ibibazo kandi ari wowe wabiteye wimwima wimugira ubugugu wimugiraho ubugugu muhica gusabye igihe cyose kiri mu bushobozi bwawe mufashe ubufasha agusaba bwose igihe cyose ubushoboye kandi niba utanabishobora wa abyifuza mugaragarize yuko bidashoboka kubera ikibazo cya mikoro umugore azabyumva kandi azasobanuka kandi azanyurwa ndetse azirinda irari iryo ari ryose kubera ko umugabo iyo yagize icyo abona amuha atamugiraho ubugugu watadhakkar anna zawjatika tawaddu alhadith ma'ak kandi yewe mugabo zirikana neza yuko umugore wawe ashaka kuganira nawe mu mwanya wijya guta umwanya mu byicaro by'icyayi bya kawa bya TV ibyicaro mu by'ukuri bidafite icyo byakungura mu rushako rwawe gerageza umwanya arashaka kuganira nawe urubyaro rwawe rurashaka kuganira nawe umwanya wawe uramarira ahadafite icyo byongera mu mibanire yanyu mu mibereho yanyu mu byiza kubera iki umugore arashaka kuganira nawe mu umwana arashaka kuganira nawe mu umwanya wawe wimarira mu bidafite akamaro mu by'ukuri cyane ko ahenshi biberamo nibibi cyane nibibi bidakwiye kuba byarangwa mu bashakanye uramenye rero ntuzamwima amatwi uzamuha amatwi umutega amatwi umwumve kabone nubwo yaba yarakaye muha amatwi umwumve umutega amatwi umwumve nurangiza kumwumva nimba hari ibisobanuro gusaba mu bisobanuro mu buryo bwiza azakumva nawe no umuntu ashaka kubaka urugo rwiza nacyo cyamuzanye n'impamvu akubwira nawe arakugira inama kuko nawe mu nshingano ze harimo kukugira inama mu mibereho yawe nawe ya buri munsi kugira ngo mubashe kubaka rwa rugo rwiza fahada bil haqiqati fi min kamal al khuluq mu byukuri ibi byose tumaze kuvuga biri mu bintu bigaragaza imico myiza iboneye uramenye rero nugahore ugaragaza uburanga bwijime hagati y'umugore wawe imbere y'umugore wawe imbere y'abana bawe niba hari ikibazo ugize hagati yawe n'umugore wawe wikigaragaza mu bana ahubwo gerageza mujye ku ruhande mwiherereye mu cyumba muvugane kandi mutuje mwitoze ku buryo nta mwana uza kumenya ikiri hagati y'ababyeyi be ibyo byose rero biri mu bintu bigaragaza umuco mwiza w'abashakanye basiga mu bakomokaho فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ابنته فاطمة قال لها مرحبا يا بنتي abana bawe bagaragarize kwiyoroshya bagaragariza urukundo bagaragariza kubabwira neza intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga ibwira umukobwa wayo Fatima ibwira iti welcome mukobwa wanjye kaze neza nsanga wishimye mukobwa wanjye ibyo ni ibintu by'ukuri binezeza umwana biturutse ku mubyeyi kandi ari ijambo wal kalimatun tayyiba sadaqa ni ijambo ryiza n'ituro ryaturo rero rifasha umuntu kumweza rimufasha kumutunganya rimufasha kumwagura umutima rimufasha kukwisanzura no kukwiyumvamo umwana wawe rero muhe umwanya uhagije kugira ngo abashe kukwiyumvamo mukunde umworohere umuha agaciro urumva ukuntu intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiraga umukobwa we Aisha amuhikaza kugira ngo azamusanga yishimye amwereke yuko yiteguye kumwakira iteka ryose ariko umunsi wa none wowe mugabo umwana aragusanga ukamuhindira kure wowe mugore umwana ukamuhindira ntabwo ari byo umwana mwakirana ubwuzu bizamuha umutima wo kukubaha no kugukunda wayajlisuha an yaminihi aw shimali akamuhamagara thumma yujlisuha an yaminihi aw shimali inwe Muhammad kamwishimira yarangiza kamwicaza iruhande rwe cyangwa se iburyo cyangwa se ibumoso bitewe na hari umwanya mu yicaye aha rero birumvikana uburyo ukwiye kwitwara ku mwana wawe uko twabonye wa mugore wazanye mwari mugamije kugira ngo mugire amashami bashibukaho yarashibutse n'abana rero ari bo mashami yanyu bakomotseho gerageza wumve yuko ugomba kubabamo umuco mwiza umuco w'urukundo umuco w'ubworohere umuco wo kubaha agaciro la tudhakkir zawjataka ngana ku musozo la tudhakkir zawjataka bi'uyubin badara minha
nyamureka kugira ngo ugire urugo rutuje uramenye ntugahore wibutsa umugore wawe ibibi byamuranze inenge zimuriho ntuzigere nanone uzimwereka wala tulmizuha bitilka zallati wal ma'ayib uramenye ntuzahora uvuga cyane biriya ziranenge zamugaragayeho ndetse na biriya byaha yagiye gukora cyangwa se amakosa yagiye agwamo nk'umuntu uramenye ntukagura uyagarura mu kanwa kawe gerageza uyirinde ubigendere kure niba umubabarire babarira nk'uko Imana nayo ikubabarira Imana ikubabarira burundu kandi igahanagura wakhfi ayi mushkilatin anil abna ibyo twabigarutse cyane ugerageza uhishe ikibazo cyawe cyose abana nukagaragaze gutonganya umugore wawe imbere y'abana nawe umugore nukabwire nawe umugabo wawe imbere y'abana nimba hari icyo mutumvikanaho gerageza nimugaragaze ugushamirana hagati yanyu imbere y'abana banyu mujye kurwa mujye mu cyumba cyanyu mufata kanya mujye musohoke mujye ahantu hanze yitaruye abandi muganire ku bibazo mutumvikanaho Allah subhanahu wa ta'ala azashyiraho imigisha kandi bizafasha nanone mu burere bwiza bw'abana bazare buryo ababyeyi babanye bazahora babonamo ibyiza gusa bizabaviremo gukurana nawe byiza nabo nibashinga ingo zabo bizababere kubaka ingo zirambye kandi ingo ziza bizabaha abana kubaha ababyeyi babo kuko babakuyeho ibyiza bizabaha kubaha Imana nyagasani kuko bababyeyi baranzwe no kubaha amategeko shingiro y'Imana subhanahu wa ta'ala mu kubaka umuryango aha rero niho nsoreje izi nyigisho zanjye z'uyu munsi wa none zijyanye n'ubuzima bw'abashakanye uko bwaryoha n'ibyo bakwiye kuba bakwirinda mu buzima bwa buri munsi. Murakoze cyane mukunzi Sudi kunzi inyigisho nziza muduhaye ni inyigisho cyane cyane z'imbonezamubano zigaruka ku mibanire y'abashakanye kandi ni inyigisho zikenewe muri iki gihe ababifite mu nshingano bagaragaza ko mu by'ukuri abashakanye imibare y'isenyuka ry'ingo ku bashakanye igenda yiyongera. Ubuyisilamu rero nk'uko mumaze kubyigisha mugendeye uko idini mwize cyane cyane igaruka ku kubaka urugo mu buryo burambye yabyigishije mwagaragaje byinshi kandi byubaka turabashimiye ariko hari ibyo nifuje kugarukaho nkabibabaza kugira ngo bisobanuke cyane kurushaho cyane cyane ubundi iyo bavuze abantu bashakanye umugabo n'umudamu inshingano z'umugabo ni izihe iz'umugore ni izihe wenda uzinyuremo utubwire uti umugabo afite inshingano izi umugore afite izi aho bahurira naho. Murakoze cyane ku kibazo cyiza mubajije kenshi na kenshi abantu bipfira ku nshingano aho usanga bamwe binjira mu nshingano z'abandi cyangwa se abandi biyambura inshingano zabo. Mu by'ukuri navuga ko inshingano nyinshi hafi ya zose bazihuriraho cyane cyane mu zijyanye no gutanga uburere ku bana bazihuriraho ariko mu nshingano za ngombwa zibanze cyane cyane zibazwa umugabo nk'uko tubisanga mu idini ya Islam harimo guhahira urugo. Umugore guhahira urugo ni ubushake bwe ntabwo ari inshingano ni ubugira neza bwe no kunganira umugabo kwe n'imibanire myiza abanye n'umugabo. Inshingano zihariye umugabo anabazwa imbere y'Imana harimo kugaburira urugo. Izo ni inshingano zihari ariko bitabuje yuko n'umugore yakunganira umugabo igihe hari ubwumvikane bwiza none igihe nanone umugabo nta bushobozi yaba afite bungana n'ubwo umugore ahangaha bashobora kunganirana mu gutunga urugo cyangwa se mu gufatanya kugira ngo urugo rugende neza ariko ku mugore ntago ziba ari inshingano n'ubushake ndetse n'ubugira neza Allah aranabimuhembera. Inshingano z'umugabo nanone harimo gutuza umuryango nka aya twasomye ngira ngaragara muri sura tahrim n'ibatari talaq aho Imana ivuga iti askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum. Surati talaq Imana subhanahu wa ta'ala igaragaza inshingano z'umugabo iyerekana neza ko akwiye kuzikorera umugore. Mutuze abagore banyu aho namwe mutura. Aha birumvikana ko umugabo mu nshingano zihariye ashobora gutuza umugore
nanone bisobanuke neza yuko n'igihe umugore arusha umugabo ubushobozi bwo kuba yashaka aho batura mu mibanire myiza bafitanye mu bugira neza bafitanye ashobora kuba yafasha umugabo kuba nanone bafatanya kubona rya cumbi bashobora kubifatanya cyangwa umugore akaba yabikora ku giti cye birumvikana rero ko izo nshingano izo ni izihariye harimo ikijyanye no kurera umugabo n'umugore bagomba gufatanya kurera abana igitsure cy'umugabo kikagaragara na rya shuri ry'umugore naryo rikagaragara mu rugo kuko umwanya munini umugabo ntaba ari mu rugo umwana yenda aba ari kumwe n'umugore wa mugore afasha muri cyagiye wa mwana ari kumwe na nyina na cyagiye wa mugore na wa mugabo abonye umwanya akegera abana akabaha uburere bagafatanya kuba barera abana umugabo agafasha abana agafata mu nshingano zo kuba yakwigisha abana kubashakira ishuri bakabigisha kubashyira hariya bakaganira akabaha umwanya uhagije izo nazo ziri mu nshingano mu by'ukuri baba bahuriyeho ariko hakabaho n'inshingano ziba zihariye kuri umwe ku wundi konsa ni inshingano z'umugore ko nta mugabo wonsa birumvikana umugore agomba konsa ni inshingano ze hari abagore basigaye banga konsa ngo ntashaka ko ngo ibere rigwa ibyo ntabwo ari byo umwana akavuka namushyire kubere bagahita bamutangiza amata ntabwo ari byo umwana kugira ngo agere bwa burere bwiza azanakure neza n'imibereho mye izagene neza na bwa bwenge cyangwa se ya mitekerereze myiza izabeho nuko agomba konka amashereka y'umubyeyi wa muhondo urakenewe nyamuneka mugore inshingano zikomeye cyane ufite ku mwana wabyaye harimo no kumwonsa ukamuha ibere ukamwonsa kuko ni nacyo Imana yari guhereye Imana yahereye umugore ibere kugira ngo ribashe kuba ryatunga wa mwana uzamukomokaho ibyo rero winyuranye n'icyo Imana yakuremeye cyangwa se n'icyo Imana yagutegetse mu nshingano yaguhaye harimo kuba yaraguhaye ibere no kugira ngo uzabashe konsa wa mwana wimuhuguza rero kuko hari igihe Imana izabaza buri muntu wese inema yamuhaye icyo yabikoresheje ingabire Imana yahaye umugore n'iryo bere ni ingabire iyo ngabire rero uzayibazwa nimba warayikoresheje uko igomba umwana ataravukijwe kubw'impamvu zawe bwite kuba yakonka neza Qur'ani itugaragaza yuko konsa umwana byiza nibura bikwiye kugera ku myaka 2 imyaka 2 aha birumvikana neza yuko niba n'Imana nyagasani itegeka yuko umwana agomba konka wa mugore akwiye kubahiza ziriya nshingano zihariye kuri we izindi nshingano nyinshi bagenda bazisangira hakaba n'izo buri wese agiye yihariye ariko nabyo bishobora kuzasaba ikiganiro kihariye kijyanye n'inshingano za buri wese mu rugo nabyo dushobora kuzabitegura mu buryo bwagutse buri wese akagaragarwaho n'icyo Islamu yagiye imutegeka mu buryo bwihariye aha twavugaga mu buryo rusange kubera umwanya tuba dufite nta kibazo ibi ni ibintu bigaragaza ko yari isomo rirerire rigomba kuzagira umwanya urambuye ariko twakomeza ntabwo byatubuza kukubaza none mwebwe mu bushakashatsi mu busesenguzi mwakoze mu nararibonye bwanyu mwabonye ibintu cyane cyane bisenya ingo z'iki gihe ari ibihe ikintu cya mbere mu by'ukuri twavuga twe dukunda gushingira ku dini cyane kuko turabanyedini turababwiriza ubutumwa kandi ubwiriza ubutumwa burya bagamije kugira ngo ingo z'abantu zitungane kugira ngo nawe abona ababwiriza batunganye nabo nibabwirizwa cyangwa nibakira ubutumwa babashe gutunganira abandi gutyo gutyo akenshi na kenshi mu bintu bituma ingo zisenyuka haba harimo kutumva kimwe ibintu mu rugo ikindi hano kudasobanukirwa neza n'idini abasobanukiwe neza n'idini bagerageza kwitwararika mu rushako rwabo kugira ngo rubashe kuramba rubashe gutungana rubashe guhoramo wa munezero twavuze urangwa ukwiye kurangwa mu bashakanye ugasesekara mu babakomotseho cyangwa bashibutseho nk'amashami Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye urubyaro kutumva ibintu kimwe no kutoroherana no kutihanganirana ni bimwe mu bintu bituma ingo zisenyuka no kudahana umwanya kutaganira abantu bakwiye kuganira ku byo batumvaho batavugaho rumwe bakagerageza kugira aho bahuriza kuko ntabwo abantu bazahuriza ku kintu kimwe iteka ryose cyangwa se bazatekereza kimwe Imana yaduhaye ibitekerezo bitandukanye ariko abantu basabwa kujya hagati
bakareba ese igitekerezo cyiza kiri he hagati yanjye n'umugore wanjye. yego nasanga igitekerezo cyiza ari icy'umugore, ngiye mugabo mbagomba gufata kiriya gitekerezo nkagishingiraho mu kubaka urugo rwiza kandi rurambye ruzira amakimbirane, nkakigenderaho kandi nkaba mbaye umugore wanjye agaciro. nawe uriya mugore nawe nimba ntanze igitekerezo cyiza yitsimbarara kuki nafata icyanjye. ariko nanone mu gihe ibitekerezo ari byiza byombi umugabo akabona icyo yahisemo aricyo cyiza kurushaho, Imana iravuga iti idha azamta fatawakkal ala Allah. nuramuka wafashe umugambi ujye wiringira Imana ukore ikingombwa kidasenya urugo, kigamije kubaka urugo, kigamije gushimisha umugore wawe, kigamije kumuteza imbere. ibyo byose bisaba kugira ngo abantu baganire cyane. iyo abantu baganira neza mu by'ukuri barumvikana. iyo hari n'udukimbirane twavutse bakicara bakaganira mu by'ukuri turahoshwa kandi bikarangira bakabanira neza, n'urugo rukatungana ndetse rukanaramba. buriya twifuza yuko ingo z'abantu zagakwiye kuba ari ingo ziramba, zikaba akaramata, mbega abantu bakabana mu gihe kirekire, bakazatandukana n'urupfu nk'uko abaririmbyi bajya baririmba. yego mutubwiye zimwe mu mpamvu zituma ingo zisenyuka. kuri iyi ngingo mubona umuti urambye ari uwuhe? cyambere umuti urambye ni ukugarukira Imana. icyo kintu cya mbere mu rugo, kuko iyo wagarukiye Imana shitani irahunga. amakimbirane mu rugo iyo haje shitani irahataha. iyo abantu bagarukiye Imana, Imana subhanahu wa ta'ala yizana ituze mu rugo rwabo, hanyuma bakabasha kubana neza. icya kabiri ni ukubahana hagati y'abashakanye. buri wese akubaha mugenzi we, akubaha ibitekerezo bye, akamwubaha nk'umuntu, akamwubaha nanone nk'umuntu bafatanyije gushinga urugo cyangwa gushinga umuryango. byose iyo byaje mu kubahana ndumva urugo rugenda neza. ikindi twavuga ni urukundo rurambye. urukundo rukajya mu mutima wawe kandi urukundo ruzira uburyarya rukajya mu mitima ya bombi. iyo urukundo ruhari abantu babasha kwihanganirana no koroherana, buri wese agafata icyo mugenzi we amutekereje akumva ko aricyo cyiza, n'undi yatekereza n'undi akumva ko aricyo cyiza. aha noneho urugo ruba ari paradizo mu bashakanye. twabonye hadithi nyinshi zirimo Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza yuko umutako mwiza uhatse isi ni ukuba ufite umugore mwumvikana, umugore mwiza, umugore utunganye, umugore ubwira kumva, umugore akubwira nawe ukumva, umugore mushyira hamwe muri byose, umugore uguha igitekerezo ukacyakira, umugore uha igitekerezo nawe akacyakira. ibyo byose ni ibizana urugo rwiza kandi rurambye ruzira ya makimbirane asenya ingo za hato na hato. Sheikh Mukunzi Sudi, muri nararibonye muri ibi bintu, muri n'umwe mu bamenyi b'idini ya Islamu, muba muri majlisi shuyukh n'ahandi, nkayoboye inzego zitandukanye. hari ibyagiye bitambuka mu matwi y'abantu bavuga bati Islamu yakandamije umudamu. ese koko nibyo? nimba ari byo urabitubwira uduhe proof, nimba atari nabyo nabwo uratubwira uduhe proof. ngira ngo nabivuze mu tangira ry'inyigisho zanjye yuko iyo ari imyumvire itari yo, imyumvire ipfuye, ni imyumvire igamije guharabika idini. naho idini ku mwimerere wayo yahaye umugore agaciro gahambaye cyane, ahubwo kurenza umugabo ho inshuro nk'eshatu. intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaziwe n'umusangirangendo aramubaza ati ya Rasulullah, ninde muntu nkwiriye kugira neza no kubanira neza kurusha abandi? aravuga ati umuka. umugabo arongera avuga ati undi aramubwira ati ni nyoko. umugabo arongera avuga ati undi ya Rasulullah, arongera avuga ati umuka. aramubwira ati ni nyoko. bwa kabiri arongera ati ya Rasulullah, wamvora ukambwira undi nagirira neza nk'abana mubarira neza ninde? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kushira gatatu arongera avuga ati umuka, mama wawe. umugabo ntabwo yashizwe mu gukomeza kubaza, yarakomeza avuga ati undi ninde na banira neza banagira neza? ni Rasul sallallahu alaihi wasallam mu ishuro ya kane aravuga ati abuka, ni papa wawe. urumva mama w'umuntu ahawe no gitsina gore ahawe ishuro eshatu, papa w'umuntu ahawe ishuri. ako na agaciro kambe. akandi gaciro kagaragara nuko muri Qur'an ntagatifu nta sura yitiriwe umugabo ibamo, ariko hari n'isura yitiriwe umugore. ako na agaciro gahambaye. akandi gaciro nuko Islam yategetse umugabo yuko agomba gutanga inkwano. nta hantu handitse yuko umugore agomba gutanga inkwano. ka gaciro kagaragarira yuko umugore mu guhabwa agaciro agomba no guhabwa inkwano.
tujya tubita ngo ba mukobwa jana agomba guhabwa inkwano kandi nziza ishimishije yumvikanyeho n'uyimuha. Ako kose ni agaciro kagaragaza yuko umugore afite agaciro mu Islamu. Imyumvire ihabanye n'Uwisilamu nivuga yuko umugore atahawe agaciro. Umugore yahawe agaciro karenze muri Islamu kandi umugore ni uw'agaciro. Ikindi mu bandi bose cyangwa se ahandi hose ntabwo umugore yajyaga azungura. Islamu izunguza umugore. Mu kuzungura umugore aba ari kumwe nande n'umugabo hariya bari kumwe bose bagomba kuzungura. Mu buryo bw'izungura nabwo bugasobanuka neza mu buryo bw'izungura Islam irabisobanura. Aha rero kuba abandi batarahaga umugore agaciro mu kuzunguza mu kumuzunguza ibyo ababyeyi basize ariko Islam ikaza ikamuha agaciro ku mutungo w'ababyeyi be ni agaciro gakomeye cyane umugore yahawe muri Islam. Ibyo byose rero ni ibigaragaza neza yuko Islam yubahishije umugore ndetse muri Qur'ani twabonye aya nyinshi zivuga ngo ashirubuna bil ma'ruf mubanire neza abagore. Ako ni agaciro. Umugore ni w'agaciro muri Islam kuko ni inkomoko y'umuryango nk'uko twabibonye. Umuryango rero iyo akomotse ku muntu wahawe agaciro na wa muryango nawe ugira agaciro, umuryango nawe ukaba uha agaciro. Birumvikana rero ko umugore arubahitse muri Islam mu buryo budasubirwaho. Wenda icyo na mbere ko dusoza nakubaza ikibazo kimwe gikubiyemo nka bibiri. Uwisilamu nkeka ko bwemerera umugore kuba yajya gushakisha. Uraza kutubwira nimba byemewe? Ese nimba byemewe ni ubuhe buryo bwiza? Ni ubuhe buryo, niyihe myifatire yakamuranze akagenda agakora ariko ntibyangije n'inshingano zo mu rugo? Birumvikana ko niba tuvuze ngo umugore muri Islam yemereye gutunga nuko yemerewe no gushakisha. Iyo tuvuga ngo Islam yahaye umugore kuba yemereye gutunga yemerewe no gushakisha, ariko muri ibyo byose bigakurikiza amategeko. Agomba gushakisha mu buryo bwa halal, mu buryo bwaziruwe. Acuruza muri uko gucuruza akitwarika akaba yambaye neza kandi akavuga neza, akirinda nanone kuba yakwigaragaza mu buryo bunyuranye n'idini, akirinda kudaha agaciro umugabo we, akirinda kwiyumva yuko niba yateye imbere cyangwa se yarahageze agomba gukandagira uwamushatse mu rugo. Byose biri mu mbago zijyanye no kuba yemerewe kuba yashaka kandi agashaka mu buryo bwiza. Ikindi twavuga nuko niba umugore yemerewe gushakisha, yemerewe gutunga, ariko muri uko gushakisha nanone agomba kujyaho umugore azi. Agomba kujyaho umugore azi, aho umugabo azi neza yagiye gushakisha, kandi akirinda kurenga imbibi z'aho umugabo azi batabivuganyeho cyangwa se batabyemeranyijweho. Akenshi biba byiza niba acuruza mu buryo bwambukiranya imipaka, biba byiza kuba bajyana bagafatanya no mu rugo bucuruzi. Iyo bidashoboka akamuha undi waba uzirijwe kuba yamurongora bakagendana, ubundi ibindi biba ari amaburakindi. Ariko mu nzira nziza umugore agomba gushakishamo ni nk'izo ngizo. Kuba rero yemerewe gutunga nuko yemerewe no gushakisha. Yemerewe gutunga muri bya bindi atunze ashobora kubishakishamo ibindi byongera. Ubwo yemerewe gukora ibyafasha mu iterambere ry'urugo, yemerewe gukora ibyafasha mu iterambere ry'idini, yemerewe kwitanga mu buryo bwose bushoboka nk'uko umugabo nawe asabwa kwitanga. Ibyo byose rero biba bisaba kugira ngo nawe afite ubushobozi rero nta handi buzava mu byo akora, bizava umusaruro w'umurimo akoramo. Ndumva ibyo ari aho twabigarukiriza. Ndumva mwasoza noneho mugira inama mutanga ku bashakanye n'ababiteganya. Mu by'ukuri inama nasoza ntanga n'ubundi ziba zikubiye mu masomo nigishije. Cyambere no guhitamo neza. Guhitamo neza, mu guhitamo umugore nibyo biguha uburyo bw'imibanire yawe n'uburyo bw'urugo rurambye. Twifuza yuko mu Rwanda twavuga cyane rwo igihugu cyacu turimo abantu bashakana bafite umugambi wo kugira ngo bubaka urugo rurambye rushingiye kuri rwa rukundo no kugirana impuhwe.
twabwiriza abantu cyangwa tukibutsa abantu nanone yuko mu gushakana hakwiye kubaho kwihangana, hakwiye kubaho koroherana, hakwiye kubaho gufashanya no kugirana inama, hakwiye kubaho kumvikana, hakwiye kubaho guhana impano kugira ngo urukundo rwiyongere, hakwiye kubaho iteka ryose hagaragara ineza mu rugo rw'abashakanye. Mu ncamake ibyo biramutse byubahirijwe, abantu bagatinya Imana, abantu bakagarukira Imana, abantu bakajya munsi y'ibyo Imana bashakaho, bakabyubahiriza mu gushaka kwabo, bizatungana kandi ingo zizaramba. Ni nacyo twifuza ku bashakana bose. Yego, ndumva rero nasoza mbashimira, mwakoze cyane kuduha uyu mwanya. Wenda nitwongera kubakinira muzaze murambure nanone ikiganiro. Iki ni ikiganiro kiba gikenewe na benshi, cyubaka benshi mu mibereho yabo ya buri munsi, cyane abashakanye nabo biteganya. Sheikh Mukunzi Sudi, ndagushimiye bivuye ku mutima. Murakoze cyane. Studio ya Cyizere TV turashimira Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduhuje namwe, kandi turasoza dusabira abashatse bose yuko Allah yabaha ingo nziza zituje, kandi natwe aturindira ingo zacu n'urushako rwacu ndetse n'urubyaro rwacu, arurinde buri kibi cyose, kandi azaruye gukura dushingiye ku mibanire myiza twagiranye n'abababyaye. Allah subhanahu wa ta'ala twese aduhundagaze byiza, kandi atwakire igisibo cyacu, azaduhe kugisoza amahoro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iki ni Cyizere TV online. Mukore subscribe, mukanda no kunzogera, share and comment, kandi mugana muri Hamotech Studio. Hamotech bahe electronic services zose mwifuza kugira ngo mubashe gukomeza kugubwa neza. Nakagaruka rero, ciao ciao, nyagasana gumye abane namwe kandi abarinde.